ni mu ijambo rye kutugezaho n'ubutumwa bwa papa uyu munsi bugenewe nyine nk'uko kardinali yabitubwiye umunsi wo kuzirikana kubimukira k'umuntu agira ahanatuye hamushimishije kandi yishimiye. Reka nyakubahwa padiri rero umuyobozi w'iyi paruwasi nshya mutugezeho ubwo butumwa uyu mwanya n'uwanyu. Icyubahiro kardinali Kambanda, bayobozi n'inzego zinyuranye za leta, nishimiye guhabwa umwanya wo kubagezaho ubutumwa bwa papa uko umwepiskopi amaze kubinsaba. Koko rero twasezeranye kumvira igihe duhabwa ubusaseridoti. Nanjye rero nishimiye gutambutsa ubutumwa nubahiriza iryo sezerano nageranye n'umwepiskopi wa mbere wampaye ubusaseridoti, kuko namusezeranye kumubaha n'abazamusimbura. Niyo mpamvu rero intangire kuri ubu butumwa uko nabisabwe. Kubaka ejo hazaza tufatanyije n'abimukira n'impunzi ni ubutumwa bwa papa Francisco yatanze bujyanye no kwizihiza ku nshuro ijana n'umunani uyu munsi mukuru w'abimukira n'impunzi. Nta murwa uzahoraho dufite hano ku isi, ahubwo turashaka umurwa w'igihe kizaza. Bavandimwe nkunda, intego y'ingenzi y'urugendo rwacu muri iyi si ni ugushakisha igihugu cy'ukuri aricyo ingoma y'Imana yatangijwe na Yesu Kristu izigaragaza ku buryo bwuzuye igihe azagaruka mu ikuzo rye. Ingoma ye ntirasohora ariko yamaze kugera rwagati mu bakiriye umukiro. Ingoma y'Imana iri muri twe. Nubwo tuvuga nk'izaza mu bihe by'imperuka, ikaba n'iyahazaza hisi na ha muntu, yamaze kugera muri twe. Umurwa dutegereje ni umurwa wubatse ku musingi ukomeye watekerejwe kandi ukubakwa n'Imana ubwayo. Umushinga wayo urimo uruhererekanye rw'imirimo ikomeye yo kubaka, aho buri wese muri twe agomba kumva ko umuganda we ukenewe. Ni ibikorwa bitoroshye byo guhinduka k'umuntu ku giti cye no guhindura ibisanzwe kugira ngo turushe kujyana n'umugambi w'Imana. Ingorane duhura nazo mu mateka yacu zitwibutsa uburyo tukiri kure cyane yo kugera aho dushaka mu gushyika aho muri Yerusalemu nshya, aho muri Yerusalemu nshya ingoro y'Imana mu bantu. Ariko ibyo ntibigomba kuduca intege, duhereye ku byo twigishijwe n'amakuba twahuye nayo mu bihe byashize, duhamagarwe kuvugurura ibyo twiyemeje byo kubaka ejo hazaza hahuye neza n'umugambi w'Imana. Isi abantu bose bashobora kubamo mu mahoro kandi bubashywe. Dutegereje ijuru rishya n'isi nshya aho ubutungane buzatura. Ubutungane ni kimwe mu byubatse ingoma y'Imana. Mu muhati wacu wa buri munsi wo guharanira gukora ugushaka kwayo, tugomba kubaka ubu butungane mu kwihangana, mu kwigomwa, mu kwiyemeza, kugira ngo ababusunze n'abafite inyota bose bahazwe. Ubutungane bw'ingoma bugomba kumvikana nk'usohoza gahunda y'Imana n'umugambi wayo unoze, aho muri Kristo wapfuye akazuka ibyaremwe byose bigomba kuba ibintu byiza n'abantu bakongera kuba beza cyane. Ariko kugira ngo ubusabane uhebuje bwanze, ni ngombwa kwakira umukiro wa Kristo
ivanjiri y'urukundo kugira ngo ubusumbane n'ivangura byo mu isi ya none bukurweho. Ntawe ukwiye guhezwa. Umushinga w'ingoma uhuriramo abantu bose kandi ushingira kubashyizwe ku ruhande. Muri bo harimo abimukira n'impunzi benshi, abavanywe mu byabo n'abagizweho ingaruka n'icuruzwa ry'abantu. Kubaka ingoma y'Imana bikwiye gukorwa dufatanyije nabo, kuko baramutse batabirimo byaba bidahuje n'icyo ingoma y'Imana ishaka. Kwinjizamo abanyantege nke ni ikintu cya ngombwa kiduha kwibamo abaturage bemewe ku buryo bwuzuye. Nyagasani aravuga ati, nimuze abahawe umugisha na Data, muhabwe ingoma mwateguriwe kuva isi ikiremwa, kuko nashonje mukamfungurira, nagize inyota mumpa icyo kunywa, naje ndi umugenzi munacumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari imbohe muza kundeba. Kubaka ejo hazaza dufatanyije n'abimukira n'impunzi bisobanura kandi kumenya no guha agaciro uruhare rwa buri wese muri bo muri uwo murimo wo kubaka. Iki kintu cyo kwimuka nkunda kukibona mu mboni y'ubuhanuzi bwa Izayi, aho abanyamahanga batagaragara nk'abagabye igitero n'abaje gusenya, ahubwo nk'abakorera bushake wubaka inkike za Yeruzalemu nshya, Yeruzalemu yuguruye amarembo abantu bose. Muri ubwo buhanuzi bwa Izayi, ukuza kw'abanyamahanga kugaragazwa n'isoko y'ubukungahare. Ni wowe bazazanira ubukire bwo hakurya y'inyanja, n'umutungo w'amahanga ukazataha iwawe. Uwo ni Izayi wivuga. Mu by'ukuri amateka twigisha ko uruhare rw'abimukira n'impunzi rwabaye ingenzi mu kuzamuka kw'imibereho myiza n'ubukungu bw'imiryango yacu, kandi na n'ubu niko bikimeze. Akazi kabo, ubushobozi bwabo bwo kwitanga, urubyiruko rwabo n'ishyaka ryabo bikungahaza abaturage babakiriye. Ariko urwo ruhare rushobora kuba runini kurushaho ruramutse ruhawe agaciro kandi rugashyigikirwa na gahunda ziteguye neza. Ni imbaraga nyinshi ziteguye kwigaragaza mu gihe zahabwa ayo mahirwe. Ubuhanuzi bwa Izayi kandi bugaragaza ko abatuye Yeruzalemu nshya bazahora bakinguye neza amarembo y'umugi, kugira ngo abanyamahanga bayinjiranemo impano zabo. Amarembo yawe azahora yuguruye, haba ku manywa cyangwa nijoro, ntazigera yugarirwa na rimwe, kugira ngo binjire iwawe abakuzaniye ubukungu bw'amahanga. Kubaho bw'abimukira kw'abimukira n'impunzi ni ikibazo gikomeye, ariko kandi ni n'amahirwe yo gukura mu muco no mu gusabaniramana kuri bose. Ku bwabo tugira amahirwe yo kurushaho kumenya isi n'ubwiza bw'ubudasa bwayo, dushobora kurushaho gukura mu bumuntu dusangiye no kubakira hamwe twebwe irusheho kwaguka. Kwirekurirana bamwe ku bandi bituma habaho ubusabane bwera imbuto hagati y'ibyo tubona n'imigenzo itandukanye, bigatera ubwenge bwacu kugira imitekerereze mishya. Tuvumbura kandi ubukungu buri mu madini no mu myemerere tutari tuzi, maze ibi bigatuma turushaho gucengera ukwemera kwacu. Muri Yeruzalemu yugururiye amarembo abantu bose. Ingoro y'Uhoraho irimbishwa n'amaturo aturutse mu mahanga.
amatungo magufi yose y'ikedari azakoranyizwa wawe zarujeyo nizine bayoti uzazitureho ibitambo zizaje ku rutambiro rwanjye zishimwe ni koko nzatuma ingo ibengera n'ikuzo ryanjye duheri kuri ibyo ukoza kwabimukira n'impunzi babagatolika gushobora kuzana imbaraga nshya mu buzima bwa kiliziya n'amakoraniro yabahaye ikazi akenshi baba bazanye imbaraga z'ingirakamaro ari n'abashyushya rugamba biziru bikomeye gusangira nabo uburyo butandukanye bwo guhamya ukwemera no kwitanga na amahirwe yihariye yo kubaho by'imaziyo ukwisanga hose ku muryango w'Imana bavandimwe nkunda by'umwihariko mwebwe rubyiruko niba dushaka gufatanya na data wo mu ijuru kubaho ejo hazaza nimureke tubikorere n'abavandimwe bacu babimukira n'impunzi nimuze kandi tuhubake uyu munsi kubera ko ahazaza hatangira uyu munsi kandi hagatangirana na buri wese muri twe ntidushobora gusigira ibisekuruza bizaza umutwaro w'inshingano ku byemezo bigomba gufatwa nonaha kugira ngo umugambi w'Imana ku isi ushobore kugerwaho ndetse n'ingoma yayo y'ubutungane ubuvandimwe n'amahoro yogere hose dusabe nyagasani tugire abantu baremamo abandi ikizere kugira ngo ari umwijima haganze umucyo wawe kandi abihebye bongere kugira ikizere cy'ejo hazaza nyagasani duhindura ibikoresho by'ubutungane bwawe kugira ngo ahari uguhezwa harumbuke ubuvandimwe kandi ahari umururumba haganze ubusabane nyagasani tugira abubatsi b'ingoma yawe dufatanyije n'abimukira n'impunzi ndetse n'abatuye impande zose z'isi nyagasani duhe kumva uburyo ari byiza kubaho twese twumva ko turi abavandimwe amina bikuri Roma kuri bazilika ya mutagatifu Yohani Laterani ku itariki ya 9 Gicurasi mwaka w'ibihumbi 2022 Papa Francisco. Padre Gaspard arakoze ageze ati kubyo umukuru yavuze ntacyo narenzaho urakoze nyako.